Hello, reka nongere mbasuhuze kandi kwifuriza amahoro nyagasani akomeze kugenda ababaho umunsi kuwundi kandi umugisha w'Imana ukomeze kugenda ubagirwaho bagiraho gatanu ku kandi uko bisanzwe nitwa Sibomana Anatole Peace. Uyu munsi wa none nongeye kugaruka ahangaha mu karere ka Gasabo, mu murenge wa Gisozi, mu kagari ka Ruhango. Ahangaha ngira ngo mu minsi yashize twarahaje habereye inkongi y'umuriro, inzu yahiye yatokombeye, noneho haza kumenyekana inkuru ko hari abahiriyemo. Nibwo haje gusangwamo abana babiri bahiriyemo, ariko noneho ntibyamenyekana cyangwa se ntibyasobanuka neza akanuko kandi ko hari icyabiteye cyangwa se impamvu yatumye icyo kibazo kibaho. Ngira ngo benshi bakomeje kugenda bibaza byinshi cyane, ndetse n'inzego zibizamo, aho Rwanda Investigation Bureau cyangwa se RIB nawe yahageze, ariko ntibaza guhita bamenya icyateye ino nkongi, ariko bivugwa ko ari umugabo ushobora kuba wakoze ibyo ngibyo, dore ko hahise haza bamwe batanga ubuhamya bavuga ko uyu mugabo hari umugabo wahise uhaza, ngira ngo ni umugabo wari usanzwe ubana nabo, nagiye mugarukaho kenshi cyane. Ni umugabo w'umufundi wajya gubaza utuntu tw'utubati, udutajeri twabo, niwe waje avuga ko uwo mugabo yajyaga akunda kureba filime z'ikikango cyangwa se filime zo kuba zigaragaza uburyo abantu bakwiyahuramo cyangwa se abantu biyahura. Ati ngewe najyaga nza buri munsi nkasanga ariko izo filime wabona umugabo ari we wabikoze. Noneho umukozi aza gutangaza ko hari esasi yaje kuba yatumwaho, ariko ari umugabo yitumyeho. Nibwo rero twahise dutekereza cyangwa se n'abari baraho bose batatekereza ko uyu mugabo ashobora kuba ari we wagize uruhare mu gutwika bano bana. Ariko muri ako kanya ntabwo abantu bahise basobanukirwa neza ko umugabo nawe yiyahuriye muri iyo nzu, usibye kakano ko kwiyahurana ko ntabwo aka kanya karashyirwa mu buryo ngo byumvikane ko yiyahuye, kubera ko uyu mugabo benshi bakomeje kugira mutuka bavuga byinshi muri komantere, bamutera amabuye, bamucira urubanza rubi. Ariko aka kanya byinshi muzagenda murushaho kumenya nuko uyu mugabo mushobora kuzasanga atariyahuye nawe. Byose mugiye kubimenyera ahangaha. Uwo munsi icyabayeho nuko RIB yahise itanga isohora impapuro zifata uwo mugabo mu cyaro Sherish. Noneho mu gihe izo mpapuro bakiri kuzepima kugira ngo bazitangatange hirya no hino, batangatanga uwo mugabo, nibwo haje kuba hagaragara umubiri w'uwo mugabo. Ubwo umugabo umwe wese agenda yerekeza ahantu muri dushe, ahantu hari haguyeho ibyugi byinshi biti, amera nk'ubyegejeyo, asanga umugabo nawe arimo. Nibwo yahise ahamagara abantu ati muze murebe. Tumaze kuhikoza dusanga koko umugabo nawe yitabye Imana, yapfuye ndetse apfa yambaye imyenda yamuhiriyeho, nawe yaguye muri dushe, aho abana babiri basanzwe ku muryango w'icyumba bari kugerageza gusohoka. Iyi nkuru abantu tutabanye murebe mu biganiro twagiye dusohora cyangwa se twagiye dukora mu minsi yashize, muraza gusangaho ino nkuru, muraza kwimenya akanuko kandi cyatuzanye rero nta kindi. Ni ukuvuga ngo murabizi neza ko nagiye nkunda kubabwira ibintu biri mu bwiru bwinshi cyane ntimwasobanukirwa. Nagiye mbabwira, nanjye muntu wa mbere wababwiye ko uyu mugabo Emma bariya bana yatwitse atarabe, bamwe munyita umushinyaguzi, abandi mutangira kuvuga ko mbeshya, ariko ndatekereza ubu mwamaze kubona ukuri. Ni ukuvuga ngo Emma ajya gutwika bano bana, usibye ko nabyo bitaremezwa neza cyane, yabanje gufata umwana we w'umuhererezi muto mu bana afite. Yafite abana batanu ku mugore umwe, n'undi mwana yabyaye hanze, n'uyu mwana yarabyaye kuri uyu mugore bitangira Bisabo. Icyabayeho rero nuko yafashe uyu mwana mutoya, amaze kumufata aramujyana amuha umukozi ngo bararane, arangije afata ba bana babiri yari yarapimishije mu umwe abona suwe, ndetse undi umugore yazanyira Bisabo nabwo muri buze kumenya ahantu uwo mwana yamuvanye, nibo baje guhira muri iyo nzu cyangwa se nibo batwikiwe muri iyo nzu hamwe na Emma. Noneho ikigaragara cyo impamvu Emma nawe biramutse bisanzwe ari we n'ubundi wapanze umupango wo gutwika inzu, nuko we atashakaga guhira hamwe n'abana, kuko bamusanze muri dushe abana bari mu cyumba. Icyo nacyo muzakimenya. Reka dutangire rero ubwira mumenye ngo byagenze gute. Uyu Nyirabisabo mumwibuke neza cyane, mu minsi yashize, mu gihe cyashize cyatambutse mbere ya za Covid, muri za 2021 hafi aho ngaho, muri cyagiye Afrimax yari guhitinga cyane. Uyu mumama yigaragaje cyane imbere ya kamera za Afrimax, aho ba Nameless bari kumukoresha ibiganiro bigiye bitandukanye, yigize umupfumu muri cyagiye bari kwiba amafaranga y'abaturage. Uyu Nyirabisabo muramuzi neza cyane, ibiganiro yagendaga akora inkuru bafite content yo kuvangazura abantu, ngagaruza ibyibwe, ngafasha abantu mu buryo bugiye butandukanye. Ariko biriya nubwo muvuga ko yabyigiraga, ntabwo yabyigiraga.
mutazabona abantu bigira ibintu by'ubupfumu mugire ngo birangira aho gusa, birangira zira mbaraga bazigiyemo bagakorana nazo cyangwa se bakabana nazo. Uyu Nyirabisabo muramuzi neza cyane, mu mwibuke, uyu mugore yagiye agaragara kenshi cyane ari umutekamitwe, ariko ateka imitwe mu bintu bijyanye n'ubupfumu, afata amahembe, mwarabibonye, nimushaka video mumbwire nzibereke. Ni umumama wagiye akunda kugaragara mu bupfumu kenshi cyane. Sasa umugabo wamwigishije ibintu bijyanye n'ubupfumu niwe waje kumukubaganya, biza kurangira babyaranye, baterana inda, babyarana uriya mwana bita Presi, umwana mukuru. Abantu benshi cyane bajyaga bakunda kugira ngo ni uwa Emma, nanjye najyaga njya mu rugo rwabo nkagira ngo ni uwa Emma, kuko abana bareba ukabona barasa rwose nta kibazo, ariko nuko nyine babanaga. Ariko icyakurikiyeho, uwo mwana w'ifura ntabwo ari uwa Emma. Emma we yaranabizi, nyakwigendera, Imana imuruko ridashira, ndetse n'abana be. Umugabo yarabizi neza yuko uwo mwana mukuru atari we, kubera ko umugore yaje yamuzanye amuvanye herero. Uwo mupfumu yamuteye inda, maze kumutera inda babyarana umwana mukuru w'ifura ya Nyirabisabo. Bamaze kubyarana umwana mukuru w'ifura, icyakurikiyeho ni ukuvuga ngo uyu mugore yaje gufata amafaranga y'uwo mupfumu bafatanyaga mu bintu bijyanye no guteka imitwe, kuko niwe wamutozaga, niwe wari umutoza we by'umwihariko. Arangije afata amafaranga yiwe miliyoni 36 ayatwara uwo mupfumu. Higeze no kubaho saga ikomeye cyane, batangira gusubiranamo, batangira guserera, ngira ngo ibyo bintu murabyibuka. Amaze kumutwara izo miliyoni 36 nibwo yaje atangira kwiyubaka. Amaze kwiyubaka atangira kujya mu bintu by'utubari n'ubupfumu bwe warabwagura. Icyo gihe yari atarabana na Emma. Noneho icyakurikiyeho, uyu mugore amaze gutwara amafaranga y'uwo mupfumu yatangiye gukuza impano y'ubupfumu, atangira kujya koko mu bupfumu bwa nyabwo, none atangira kubyinjiramo, atangira gushakisha imbaraga, dore ko hari n'abantu yajyaga afasha n'ubundi bigacamo. Icyakurikiyeho Nyirabisabo, uyu Emma yari asanzwe afite umugore we babana neza. Bivugwa ko, kuko murabizi ko Emma ni umwe mu basitari, yari umuntu w'umusitari, yari umuntu wakoranaga n'abantu bagiye batandukanye benshi, yari umuntu uzwi ahantu henshi. Nababwiye story yiwe na Riderman, nababwiye uburyo bakoreye amafaranga ahantu bagiye batandukanye henshi, hari naho baje kugira amahirwe batombora amafaranga, cyangwa se ahantu baje gutsindira amafaranga ageze kuri miliyoni 70 bazigabana we na Riderman. Ndaje mbere ku buryo Emma yaje kuba yabana na Nyirabisabo. Uyu Nyirabisabo akimara gufata amafaranga y'umupfumu bakoranaga, yahise aza atangira gukora diro zijyanye n'utubari, ariko akomeza umwuga wo gupfumagura. Uyu Emma yaje kuba ari umwe mu bantu bashatse nawe gukorana n'umupfumu bya hafi, atangira gushaka gukuza impano ye mu bintu bijyanye n'ubupfumu. Urumva yari afite umugore n'abana babyaranye bageze kuri 5. Noneho Emma, abahanzi murabizi ukuntu bameze, Nyirabisabo agiye atubura abahanzi benshi cyane bagiye batandukanye. Nibwo noneho Emma yaje kwegera Nyirabisabo amusaba ko yamukorera serivisi yo kugira ngo amenyekana, hitinge filime ze zaguke, kubera ko Emma muri icyo gihe ari gukina filime ariko atazwi. Nibwo yiyegereje Nyirabisabo, batangira gukora ibyo bintu byabo byo gupfumagura, ariko noneho biza kurangira Emma afatiwemo, nk'uko Nyirabisabo n'undi yagiye kwiga ku mupfumu bikarangira muteye inda. Emma nawe afatirwamo, Nyirabisabo birangira yikubiye Emma. Amaze kumwikururira, nibwo noneho batangiye kujya baryamana n'uyu mupfumu cyangwa se n'uyu Nyirabisabo. Bakimara kuryamana bakomeza kugenda bacudika, babishuti, babana umunsi ku wundi, ariko noneho batabana nk'umugore n'umugabo. Nibwo noneho uyu Emma yaje gutangira kujya yiyumvamo Nyirabisabo, batangira gufatanya, kandi koko Nyirabisabo nk'uko nabibabwiye ko yabikoraga bigakunda. Afasha Emma atangira guhitinga, atangira kumenyana n'abasore bagiye batandukanye. Mico the Best muramuzi, yari inshuti ye magara. Riderman nabibabwiye, bakinanye deal bakuramo amafaranga, barayagabana, umwe atwara miliyoni 35 undi 35. Ibyo ni ibintu nababwiye tangu ya kwanza bwa mbere. Ikindi kintu mugomba kumenya, hano turavuga ibintu byinshi cyane. Ese ubundi waba wari uzi impamvu Nyirabisabo ubwe yahagurutse n'umutima ukomeye akavuga ko atigeze ashaka kureba abana biwe? Ngo ntabwo yigeze ashaka kureba amakara y'abana be ngo bari bashira, ariko ngo ntabwo ngarashima Imana ngo kuko atababonye. Icyo kintu muri kucyumva? Wigeze ubona aho umugore afata abana be akagira umutima ukomeye umeze kuriya, akabata abana bagese nababonye, ntanabaherekeze? Wigeze ubona umuntu ugira umutima w'ubunyamaswa nka buriya ahaguruka akavuga ati abana sinigeze mbaherekeza bashiri, nta nubwo nigeze ashaka kubareba? Ninde mu buryo utareba imirambo y'abana be? Uriya mugore afite daimoni zirenze, nzababwira amabanga yose nibyo mutazi. Reka tubanze dutegereze ibizatangazwa ku rupfu rwa Emma.
twikomereze. Noneho uyu mudamu munyanganire, ino nkuru ndi kuyikora ndi ku muhanda no muri ku gisozi. Uyu mudamu yagize gutya aba yigaruriye Emma atangiye kujya abona amafaranga. Nyuma haje no kubaho uburyo Emma yaje kubona ayo mafaranga miliyoni 75 kuko we na Riderman nanibagiwe bakozeye amafaranga yeze kuri miliyoni 150. Emma yahise afata miliyoni 175 ahita azizana azimena mu mushinga wa Nyirabisabo. Hariya kuri iriya hoteli yabo Ibiza, hariya bahafashe ari uko Emma amaze kubona amafaranga bahita bahagura batangira gupanga business uburyo bagiye gukorana business. Noneho icyakurikiyeho urumva ko Emma yaramaze kubona amafaranga menshi, ariko mbere yuko ayo mafaranga aboneka we na Nyirabisabo bari bamaze kugira gute kubana, baragenda babana mu mujyi wa Kigali. Noneho nibwo haje kuboneka amafaranga. Emma akimara kuyabona biza kurangira bapanze diri y'uburyo bakorera i Musanze. Noneho Emma afata amafaranga ahuza na Nyirabisabo bahita batangira gukora ibintu bijyanye na hoteli. Noneho icyakurikiyeho uyu Emma yafashe ikijyanye n'inzoga, afata ikijyanye n'amalogi, amashambure, abishinga umugore we ngo ari we uzajya abikurikirana. Emma noneho we ahita yigira manager agomba kuzajya ahemba abakozi, akamenya nyine details zose byabereye aho muri hoteli. Sasa uyu Nyirabisabo yaje gutangira kujya akoroneza uyu mugabo bita Emma, atangira kujya amwereka ko nta mugabo murimo, atangira kujya amwereka yuko nta muntu nyiri umurimo. Nibwo noneho Nyirabisabo yatangiye kujya aca ku ruhande za business zose akajya ziyandikaho. Noneho n'amafaranga yose Emma yazanye n'ibikorwa byose bakoze birangira umugore atangiye kujya amubwiza inani na rimwe n'ibindi byose yabyanditseho. Babona amafaranga bajya kugura inzu, umugore akayiyandikaho. Wakwibaza impamvu umugabo atagiraga igitekerezo cy'uko yakwiyandikaho ibintu. Uriya mugore Nyirabisabo yari umugore washoboraga guhunika umugabo ku buryo nta kintu na kimwe yari kumenya. Ntiyamenyaga ngo biravaye bijyahe, ntiyamenyaga ngo biri kujya hehe byavuye, kuko byarangiraga bagiye kugura nk'ubutaka. Noneho umugore akabwiyandikaho, Emma agasinya gusa biri aho ngaho. Nibwo uyu mugabo Emma yaje gutungurwa no kubona umugore atangiye kujya amubeshya, atangira kujya amwihenura amubwira ko ntacyo amaze, atangira kujya nyine amubwiza inani na rimwe, kubera ko mwibuke neza ko Emma yakundaga kuba ari i Kigali cyane, umugore n'ubundi ari Musanze. Icyari cyarabayeho nuko uyu mugore yaje kumufata, amaze kumufata aramubwira ati rero ngewe ntabwo nshaka na rimwe kuzongera kukubona ahangaha i Musanze. Ubwo nihutishije kubera ko byose nabivuze mu kiganiro. Aramubwira ati ndashaka kuva aha ugenda ujye mu zindi gahunda, singushaka. Amuca mu bikorwa bye, mu mafaranga ye, amuca muri ya hoteli, amuca mu tubari bari bafite, amuca muri diru zose. Nababwiye akantu ku kandi uburyo Emma yaje gutangaza akaziyahura ubwo bagenzi bari bamubajije ati kutaje ngo tujye gushyingura mugenzi wacu. Ibyo nari babwiye mu nkuru nakoze ubushize, muraza kubibonamo. Noneho uyu Emma icyakurikiyeho yaraje akajya yibera i Kigali hamwe n'abana n'umukozi, akajya ajya i Musanze agasanga umugore we hari izindi gahunda yibereyemo ntashaka nazo gutangaza, sishaka kubibabwira. Agasanga umugore hari diruzi we yibereyemo. Mwibuke neza umugore inzu ijya gushya hajya gushya ntiyarari muri iyo nzu. Mu bivugwa ko atarari ni Musanze, nubwo benshi bakomeje kugenda batangaza ko uriya mugore yarari mu kazi, ari muri misiyo z'akazi ni Musanze. Oya, cyo mukireke. Uyu mugabo yaje kubana na Nyirabisabo, bose bahujwe n'imyuka mibi, bahujwe na Satani, bari muri diru z'ubugizi bwa nabi. Icyabayeho rero bino bintu mwabonye byo gushya mwebwe nubwo mwabyitiranije mukabifata nk'ibintu bisanzwe, biriya bintu birimo abadayimoni barenze, birimo abadayimoni bakuru, bamwe b'ibigugu, birimo abazimu babandi bamenya ashinyitse, birimo imbaraga zirenze ziteye ubwoba, birenze nuko mubitekereza. Buriya mutajya mwumva abantu ngo nabapfumu ugire ngo buriya impamvu mwabonye Nyirabisabo yahagaze kumva, yahagaze hariya akavuga ngo arashima ushima Imana abana bawe bapfuye, akavuga ngo ndashima Imana ngo kuba ntabonye imirambo y'abana ngo ukuntu bashiririye. Yarazi ibyo yakoze, bari bazi nyine diru zabo, ni bya bindi nyine Satani agushuka akagusaba akavuga ati ndashaka ibitambo, ndashaka ibitambo.
ndi kumva ndashaka kuvuga byinshi ariko ntabwo nshaka gusesengura akantu ku kandi kuko izi nkuru hari byinshi tuzavuga mu gihe runaka ubu ntabwo igihe cyari cyagera cyabyo ntabwo ubundi satani umuntu aramurasa umwambi ngo ameneke inda byose bishwanyuke bijye hanze mu bimenye ariko mumenye neza ko uyu mugore cyatumye hano hantu hashya umugabo agahiramo n'abana be babiri hakarokoka umwana umwe n'umukozi kandi nubwo barokotse nabo bari muri iyo nzu ni ikimenyetso kikwereka ko ibyo bintu byombi bibiri Emma ashobora kuba yarabatwitse wadashaka guhiramo hashobora kuba hari undi muntu wabatwitse ku mugambi we cyangwa se ashaka gutanga ibitambo mu kazi ke ka buri munsi akora reka ngarukira aha ibisigaye byo ndaza kutangira gucukumbura muraza kubona update akantu ku kandi muri buze kumenya ibyaya makuru y'uyu mugabo bita Yamanya kugendera wapfuye agafana n'abana babiri be bahiye ntabwo ari abana be babiri kuko abahiye ntabwo ari abe mwibuke ko nebabwiye binavugwa ko umwana umwe bita pressing yagiye kumupimisha agasanga nawe suwe mu gihe yarazi karuwe kubera ko umupfumu bajya kubana baraje nabo bamaze kubana barabyarana ariko umwana yamwikuriye ahandi hantu pembeni umwana yamwikuriye ahandi hantu pembeni reka mbashimire rero Imana iba mu gishyaka mbe ku muhanda mu minsi mikeya muraza gutangira kujya mubona update z'ibintu bigiye bitandukanye gusa ikiriho cyo shaka kubabwira nuko uyu mugabo muri buze kugenda musobanukirwa byose birenze ibyo mutekereza cyangwa se ibyo mwabwiwe kubera ko harimo ubwiru bwishi natwe turateganya kuza kubacukumbira kugira ngo tubabwire akantu ku kandi n'ubutunzi nabwo bukayoyo kubureba uba warufite amazu menshi nayo akagenda uyareba ukibaza uti zabaho gute satani nawe akakwiyebesha akakwereka ibibazo biri imbere yawe kugira ngo wirambirwe akakwereka ibibazo biri imbere yawe kugira ngo wiyahure isirabaga nta kinya nta nubwo ibaga neza ubwirashwanya gusa satani n'umugaba mukuru w'ibibazo umubiri nawe ukatuhinduka ye baba we utazi umwanzi wasiga umubiri izi ni zimwe mu modoka dufite aka kanya ziri kugurishwa ubu tuvugana aka kanya zo n'ingenzi zazo mutabona hano zikaba ziri ku isoko nawe se waba wifuza ko tukugurisha imodoka waba ufite se imodoka ushaka ko tukugurishiriza nyarutsa yizaye tuyigushyirire ku isoko si ngombwa ko bikwicira akazi twe turahakubereye izi nazo ni inzu nziza kandi zose ziri ku isoko niba ushaka ko tukugurishiriza inzu tugane cyangwa se waba ushaka ko tugushyirira inzu ku isoko nyaruka tubigufashemo ibi nabyo ni ibibanza byiza dufite biri ku isoko waba se ufite bene ibyo bibanza ushaka gucuruza cyangwa kugurisha duhamagare tubigucururize dufite amasambu atandukanye amahegitari n'amahegitari imirimo yo guhinga n'amafamu yo kororeramo none se waba ufite imodoka ikodeshwa ufite gahunda yihutirwa none wabuze ugukodesha imodoka duhamagare tubigufashemo uzi n'ikindi dufite ibikoresho byo mu ngo bitandukanye niba ufite ibyo ucuruza cyangwa ushaka kugurisha wibura umukiriya kandi duhari gatanu ku kandi kuva mu gitondo saa sita na nimugoroba twe turacuruza kandi turamamaza